Ya ndi muri Tanzania ubuzima ntago navuga yuko bumeze neza nubwo iyo umuntu yahumeka ubuzima buba bumeze neza ariko ndakeka atari muri Tanzania gusa ni ku isi hose iyo abantu batakibasha gukora ibyo bakoraga nk'uko byari bisanzwe ngo cyangwa babeho mu buzima nk'uko byari bisanzwe so urumva ko it's dangerous Yeah, of course, icya mbere ni ukuguma mu rugo nk'uko ababishinzwe muri rusange ku isi hose bagenda babitangaza cyangwa se babitugezaho. Ni ukuguma mu rugo ariko insiri no kuguma mu rugo burya abari mu rugo abarimo uturimo twinshi cyane umuntu aba agomba gukora ariko ntabwo bibuza umuntu nyine kuba yasimbuka n'uwo mugozi akaba yakora n'izo abdominos mbe rimwe na rimwe ubonye n'uwo mwanya ushobora no kwirukanka some sprint n'utuntu n'utwe dukeya two kugira ngo umubiri ugume uri active no urabona buriya ku isi ibyo abantu bashaka kureba nibyo bareba of course njye ndi umugabo kandi ibyo babona njyewe bishobora kuba atari ibyo mbona kandi shumafu buriya njyewe nyambwira abantu ngo ubuzima bwanjye cyangwa se choice yanjye nta munsi n'umwe izaba choice y'undi muntu icyo nzi ni uko I posted my video ndimo ndakora asimbutse umugozi ibiryo barebye n'amaso yabo I don't care man Well, first of all ntabwo nabuze abafite amaso kureba ibyo bumva bashaka kureba mwana babwira ko I don't give a shit nk'uko nabikubwiye ariko wenda kubera ko tunavuganye nagira n'ubutumwa nihera abanyarwanda abakunzi ba Haruna igihugu cyanjye muri rusange nitugerageze kwitabira ndetse no gukurikiza ibikorwa abashinzwe ubuzima bakomeza kutubwira kubera ko ndakeka twese dufite amatelefone turareba ku isi hose hatandukanye iki cyorezo cya corona ni icyorezo giteye ubwoba ni icyorezo mu by'ukuri twedore icyatubujije no gutaha nkanjye nashaka gutaha ariko nabuze aho naca urumva so bikaba byerekana yuko ari icyorezo gikomeye ari icyorezo cyo kwirinda no kumvira ababishinzwe muri government ndetse no mu buzima busanzwe urumva kugira ngo turebe ko twakwirinda ndetse tunarinda n'abacu naho ibyo bindi by'abantu na Yesu yaje kwigisha Imana ariko arabamupinze n'abamwemeye Yesu ibyo ngibyo abantu bavuga ngo sibyo ngo video ngo bla bla nazi no kuyikoromba ishaka because it's my video Yeah, niyo mpamvu I don't give a shit. And I'm still saying I don't give a shit. Bo, ubutumwa nabaha nuko kwanza bagume mu rugo. Birinda ndetse banarinda nk'uko nabivuze abavandimwe baba bari iruhande ariko barabizi ko twebwe nk'aba sportif nubwo bagufungira mu cyumba cya metero imwe twe dufite antrenema umuntu akora kandi zigatuma akomeza kuba fit nubwo wenda mu buryo buri muri endurance cyangwa na biri mu physique biba bitari 100% ariko hari ibituma umubiri ukomeza gukora umubiri ukomeza kuba umubiri w'umusportif so ni bagerageza ibishoboka mu ngo zabo barimo n'iki kuko ejo cyangwa ejo bundi ushobora gusanga kino kibazo kirangiye tugakomeza akazi kacu ubushobozi bw'imana